sibyo Claude? Nibyo bituma dukora ibi samusoze naza kubamerera na Claude je ko sibyo Claude oya ese yo no kuvuga ngo seri froze mu mikino byo no kwiyenza abaza nabandi urumva seri froze mu mikino aguhengereye uje mpamvu nuko ari we azi ko ari we mwarimu kurebana nijanisha n'imibare muri wa Claude mu mikino 794 froze yatoje kugeza muri kuri match ya nyuma ya Arta Solari imikino 794 794 yatsinzemo 289 289 Mhm. Atsindwamo 252 Eh baba we. Sibyo? Mhm. Anganya. Anganya. Uretse turebe. Oya. Yatsinze 200 Yatsinze 289 Sibyo? Anganya 252 252 Atsindwa 253 Hanyuma rero kwijanisha. Mhm. Icyo bita afite 156 oya ijanisha ry'imikino nyine ntoze win percentage nyine iyo muri rusange iyi mikino yose yatsinze ni 336 n'ibice 40 36 ntabwo mbemere cyane ni mu mutuku uyu munsi imyitozo iraba ndetse habaye ikiganiro n'itangazamakuru munsi ubwo icyo narimo mvuga ku munsi w'ejo ni impamvu icyo kintu cyose cyawe ikoro nuvuga ngo habayemo kubanza kwiga ayo mashusho y'ikipe ya APR mu mikino ihari ndetse no kuri no buryo bw'imikinire bw'umutoje Forge w'ikipe ya APR hanyuma abakinnyi babanza kwerekwa ayo mashusho ejo rero impamvu y'imyitozo bashakaga nuvuga ngo harimo amayeri y'ubuvuga ngo uruhande tubona APR ikoresha cyane n'urunguru twe uburyo kuza kurumena sero kutuma urwo ruhande n'ubwinyagambaro bwa APR butaboneka nubuhe bagakina ibyo ngibyo nduvuga ngo ubwo buryo bw'amayeri ku munsi wejo umutoze ekipe Rayon Sport nibyo arimo aratoza ashaka uburyo bagomba kuzakina n'ikipe ya APR baravuga ngo ni awikoro ariko nubwo bari wikoro harimo bamwe bahari ariko nubabara ukuntu umuntu akubwira nduvuga ngo mu buryo bw'imikinire Rayon Sport ishaka kuzatangira ikipe ya APR ikinishiza mu kibuga cyayo ku buryo bashaka kwempoza APR umukino APR gakina igendeye ku mukino ikipe ya Rayon Sport mu buryo bw'amayeri ubwo bwatumaga ku munsi ejo awikoro cyangwa se nta bantu bahari nubwo umutoza w'ikipe Rayon Sport arimo aratoza ategura ku ikipe ya APR uno munsi bw'imyitozo ihari ifunguye yari imyitozo ifunguye nta kintu watoramo abarimo kujijisha ubwo tukiri muri ikipe ya Rayon Sport kuko rwa wahagera bya abantu bavuga ngo bajya kureba 11 ubyitozo n'umuse n'abana 11 reka nuvuga ngo akora ikintu cyitwa mix aranabafasha ejo mu kiganiro cyacu rubuga rw'imikino rwo kuwa gatanu tugomba kuza na 11 bashoboka muri bereke umwe muri bereke ariko n'umuse turababwira 11 bari mixed cumi n'umwe bari mixed baba bamaze gusoma ku bukanye rufuyangara abadusomye hanyuma muri ireyo mu yandi makuru asanzwe irimo makuru atubwira ko wa mwana witwa Pascal Petit Score yego ngo bashobora kumanura akajya mu batari nyinshi imyaka 20 ba Rayon yego urumva bamwe bambungira hanyuma mbirizi na usaruwe bidahindutse umwe arajya muri Yesu Kigali undi agihuye muri mukura nk'intizanyo urumva ibyo biriho biravugwa hanyuma ikindi gihari ngo nuko Rayon igomba nyuma y'uriya munyasudan Mugadar Bakar Mugadar Aid bazongera mu ndi mukini warundi mukinyi ugomba kongerwamo muri Rayon Sport akaba wa 10 uteye ubwoba ariko urumva ubona we turamumenya hanyuma ikindi mwabibonye ko Rwaka Claude yamaze kugenda azajya toza abana ndetse n'abagore ba Rayon Sport urumva nizo nshingano bamuhaye nk'umutoza wari wungirije biro biravuga rero ko coach Zelfani azizanira umu assistant cyangwa umwungiriza ibintu ngo byahindutse akseri mu nzofe umuntu bita bazi nabanye manudi ngo nibindi bindi uvuye kuri Manuel azi gutera rwo kure ngo passe za transversale nimbi cyane ziba zikugwa mu gituza ejo reka tuzaze na 11 tuna ruvuye ga kubita 11 bari mixed 11 rero bari mixed mwizamu harimo umugabo bita shyamukuru igihe bashyize mu mugabo bita ngo ni nzi Pavel nzira n'urucabana none umutima wa defense bashyiramo bita mitima Isaac wa Rayon Sport pavenzira n'uwa APR
hanyuma bamuhagararanya na wa mwata na wa mudefense l'acceptemera bita binjeme bienvenue Charles Banga Salomo hanyuma ku ruhande rumwe rw'umoso bashyiraho umusore wa pera none bita Christian Ishimwe yego iburyo baterekaho Serumogo Ari imbere yabo bashyiramo Aruna Musa Majari wa Rayon Sport na Serumogo n'uwa Rayon yego hanyuma imbere ya Majari wa hari abasore babiri ba peri uwa mbere yitwa Shaibubu Ari Abdurahman Ahdin yego hanyuma undi yitwa Shimimana Shimirimana Ismail Pichu kuri uwa rimwe y'ibumoso bashyiraho Rahab Yusef iburyo bashyiraho Joachim Ojera batakisha Victor Mbawomacuku Wemeka batandatu ba APR kuri batanu ba Rayon Sport wababaze se eh kera ni mwarimu niyo mpamvu nakisera mubazaga kujya kubyijanisha iyo combine dise murumva ari sawa babuze umwanya wa Ruvumbu Ruvumbu yarya gate Ruvumbu umwanya we waburiye kwa Shibubu Shibubu ni umwanya waburiye ni umwanya we waburiye so ubwo rero abareyo ku isaha y'isaa cyenda kamiri kabisa muze kuba muri muhari ya munzove hasi ikibazo kivumbi twavuze tinga kuri match amikana ikibazo kivumbi hari bwo ada ntago bikunda nge ntayo njye mira myitozo abahijemo muzambwira uko mwayibonye ndavombe ntirigiye kuzantoritsa ibigiye kuzantoritsa gatozi ego mira ha grand frere irabonye champion iri hafi ndabango wabubwira iri wajari bari barakora kabari mu gyeso na team my dear frere ariko hano hose hari ivumbi biri yarakaze tujye muri updates za mikare ikipe ya Mukura Victory Sport Erosir ifite umukino na Kiyovu Mukura yaraye I Kigali bakoze imyitozo ku munsi w'ejo bayirangiza amasaha y'isaa 12 bahita binjira muri Volcano baramanuka baraza bacumbika rwose hano hepfo wacu ku Kicukiro ahantu hitwa kuri Saint François d'Assise Nabo bikira hari ya rwose nta bishuko nta bintu bisubara nta rwaserera nta mukinyi kuvuga ngo umugore we cyangwa umukopine ngo yaje ntibyakunda ni hari ya ni abantu babatuje niwe Mukura rero yaraye rwose ikaba iri kwitegura ikipe ya Kiyovu nyine match iri munsi igomba kubera kuri stade regionale ya Muhanga bakaza gukina ku isaha y'isaa 9 nibiciro nabonye byagiye hanze ibiciro nabyo birahari no kuvuga ngo ni amafaranga ni bibiri ture bibiri bitanu ni bumbi cumi ni bibiri bitanu ni bumbi cumi koza amaso wajye kureba match iyi match ya Mukura na Kiyovu rumva ayo makipe nayo irabyoshye na derby na match amikare burya nabwo iba ikaze nayo ni mushaka mu yite municipal cup irabyoshye umuntu aragize imyitozo akabaza mu myitozo ko kubabara gatoya cyane ni tatu ariko ngo ntago gakanganye iyi Mukura makuru tubabwira uno munsi nibwo nyuma yuko Kevin Ebene abacitse uno munsi ya Cote d'Ivoire kure ya port haraza kumanuka ikindi gisimba ngo kikinya Cote d'Ivoire ngo kimeze nabi abakozi ba Mukura batagira ngo batavuga ati nabonye aravuga ati se gute president Yves na Jean Paul gute umuntu umwongo wabacitse babwiye bati ibyo byo biroroshye uwo mwabonye kwera ko mwabaje kumubona ari buramwe gerageza muri rya rushanwa rya BNB ariko twebwe hari undi no twakurikiranaga ari nawe tuza gusimbuza uwitwa Ebene iyo ni mikino y'ishuti abanya Cote d'Ivoire baramunyeretse umutoza niwe wamurambagije yego we yaba muri cyagera ari muri cyagera ari ko yari muri contact yose nabwo ari yavuga ngo yabanje kwengwa n'amashusho gusa umune muhaye we yabanje ishakira umutoza w'Amukura yaje azanye impano za Godio 2022 abakina erega urumva kwizigi niba umuntu yaragiye agura amagodi yaravuga ati abakinnyi banjye ngomba kubatoza bishimye niba ikipe iguhaye inzu ikakubwira ko umuryango wawe umugore n'abana bagomba kubona buri kimwe cyose nagira ngo mabwire ko mu bantu 3400 bitabiriye itora rya ninduze gukana Super Cup Rayon Sport ifite 52% APR 47% ubwo rimwe ku ijana abantu bifashe hanyuma amatora ariko aracyakomeje oya yahagaritse ariko ejo tuzongera amatora niba yatsinzwe ishobora kuzajurira nawe wamenya ejo ni jurira hanyuma ubwo Mukura nyuma ya Kiyovu Sport ku cyumweru bazajya kuri stade urukundo Ingozi gukina na Le Message de Ngozi hanyuma ku yindi kipe iri mu mikino mpuzamahanga iri no hanze ni ikipe ya polisi
uno musi ku isaha y'isaha 10 ku isaha ya Dar es Salaam ikaba ku isaha y'isaha 9 ku isaha ya Kigali ekipe ya polisi irakina na Kagera Sugar baraho bita bukoba muri Tanzania bukoba bavanga bahageze ejo ariko abana babanje guca ingoma bakina na Etoile de l'Est ariko bakinye igihe gito cyane minota 40 manganya ubusa ku busa na Etoile bayita bafata imodoka ya kabiri yarimo bamugenzi bya bayita bafata imodoka barambuka ba bari bukoba muri Tanzania bayita bajya Tanzania umunsi barakina na Kagera Sugar polisi yageze myiteguro myiza cyane ubwo rero ikaba ari polisi ubwo bazagaruka muri kiracyo cy'umweru banakomeza kwitegura championa itaha ubwo ni imikino ya gishuti twababwiraga ariko ubwo mumenye ko nago rira yagarutse nayo ivuye Bujumbura oya umukino umwe yarahunganyije no kuvuga ngo gorira yakinye na Olympic Star gorira itsindwa kimwe urumva ikina na musongati musongati irasa bitatu kimwe hanyuma bakina na Lidic amasipiri banganya kimwe kimwe urumva amikino itatu bakuye inota rimwe gusa hanyuma amikare ntabwo twazisoza tudasubiye Nyagatare ejo kuri amikare yahabereye Kenny aragira ati reka maze umwanya bwana Hasani umutoza w'ikipe ya Sunrise atubwire kitagenze neza ubundi tuhite twumva Ken se butumwe yageneye abareye bazakina umukino wa mbere wa championa. Ngombe Hassan. Buriya ikipe ishobora gukreye okazio biba bishoboka ko yanabona igitego. Ariko ikipe itabona igitakreye okazio kubona igitego bari biba bigumye. So nibura ubwo dukreye ama okazio gutya nta mungenye mfite ko ibitego bizasa. Ni ikibazo nyine tugomba gushaka kuko dufite abataka benshi. Kandi buri umwe ni mwiza ku giti cye. Robert yavuye muri mukora yari afite ibitego birenze 10. Yafese mu ikipe yari isanzwe hano yari afite ibitego 14. Bw'Umutoza nawe yari muri 7 cyangwa 8. Buri umwe ku giti cye ashobora gutsinda. Ariko guhuza umukino hagati yabo n'iki kitaraza.